Kani social kuri hano. Ndabizi ni hari. Namubonye. Nawe nzimaze. Mungu washe mushashe kinavu. Shandumva nawe nzi. Harya man, se bavuze numvise ngo zigukina volleyball byatare. Eh, bure ndagerageza to nta kibazo. Okay, reka turi. Captain. Umva sagakino hano mwana. Ukora atari kuyatamo se pete man. Eh, ndo ku broka ball byakina niye. Tevera ndagutse. Chao pete nawe bukivuga kabisa. Jogoye. Ahubwo ngiye ndumva twagira classe kabisa kamaze no kungiramo kandi nkubita kakanyuma n'undi ndumva cyacyari mu ngo ni ibisazi urumva kire muri konje bro asoye kapiteni mama mu munsi cyangwa ndamwanga adesisim karaga huze we kanze mbabaze utubaze mureke undi mwana wabandi sine yararushije mwebwe mwese akabatera aka nawo niyo mama mwafata ngo mureke mbabwe karaga ngo tugomba kugayisoma ibintu byose ako nanira ibirye mana ubwo amwe yarunde ko murabura amazima bro ubundi umwana divine Nimo bebe ni wenyembe ndi kureba mani wallahi. Nawe se kandi ufatishije kama time ngwiki ku mutima wanje ukumva ibimvamo gusa tu. Zakure igishobutse cyose. Igishobutse cyose. Divine abo wanje.